Nifuriza kandi. Nanjye simbizi rwose ubanza ndose simbizi. Ariko subigenda bite? Ntugire uwo ukunda muri bo. Ashwe ndabahakanira bose. Ndabahakanira fure. Yikuye mu kase none. Uzashake mu wawe mu kwiranya. Oya banguye kunzoka narababuze ntabwo baza. Umva rero nkugira inama. Yego. Uzagerageze kubasanga. Nako karanti. Ubakuyaguye. Ubiyegereze. Ubwo wenda bashobora kuba batakubona. Babonaho umwanya wo kukubona. Ni ukuri kandi rwose hari abo twagiye tugira inama muri ibyo bakabishobora. Ushobora kubakangura bakakubona. Furere we. Yewe arega n'ubundi nitwa Karangwa Saveri. Iyo ndi hano azaba ari kunyita. Ni Saveri we. Aho kumuteza amatwi rwose. Ubwo nkubwiye ingorane zanjye ntiwazumva. Nazumva. Kandi nawe ntukajye ukabye. Aha ndazifite. Ubu turabona ndi umwana muto ku buryo ntakugira inama. Ndazifite. Kugira ibintu ngo ubyumve. Ahubwo mbwira nkugira inama. Sinzi ko bishobora kubera ko bikomeye. Oya. Mbwira ikibazo cyawe nibinanira kukugira inama. Nzitabaza inshuti kandi nazifite nyinshi. Ariko inama nyayo nyikubone rwose. Ntiwibuka se ko buri gihe uko duhuye. Mbwirane kuki utaza kunsura. Ndabizi. Niyo mpamvu ahubwo naje hano uyu munsi. Niyemeje kugusura rwose. Inshuro zose wasuye. Ubwo se ntiwibajije impamvu nyine mpora ngusura. Birakomeye se. Impamvu irumvikana. Nuko dusanzwe turi inshuti kuva kera. Reka ntabwo ari ibyo gusa. Hari ibindi se? Hari n'ikindi. Ni iki kize kamari? Nuko ari wowe nyine. Uyavuga niganwe ijambo. Nuko nyine. Icyo nazi kugusura rwose. Nuko nyine ari wowe mbwiye kunzoka mu bantu b'igitsina gabo tuziranye bose. Ko bikomeye se kamari? Ntabwo bikomeye. Yewe. Ikibazo ntumva gikomeye koko. N'ubundi nicyo gituma nanjye nabikubwiraga ko mbitinya. Nikoze kamari. Karame fure nako Saveri. Erega biranyibagira. Niko. Kundi furere nyine nawe ubyivugiye. Ukavuze ibyacu uko biteye. Urumva koko nabigenze ne. Ariko Save. Ubu koko uko ngukunda bikabije ariko ukuntu umeze koko. Imana irabidutegeka ni ugukunda mugenzi wacu. Ubu yatekereza ikintu gitumye ntinyuka kubikubwira koko. Ubu koko nta kuntu wabigira koko rwose. Ariko urumva nabigenza ne koko kamari. Reka nkubwire. Ubu ngubu uko kuvuyemo tukabana urumva waba ubonye iki koko. Naba nishitegeko. Naba nisha amasezerano nasezeranye n'Imana. Mbabarira wewe urumva urwo rukundo rudashoboka. Ayiwe. Rwose Karangwa ndagukunda koko umutima wanjye. Nibyo kunkunda rwose ukundana abantu bose. Ugiye data we umutima wanjye nyine ni wowe uhoraho rwose subiza urukundo rwanjye wakabye furere we na Saveri we Kamariza kugukunda ndagukunda urabizi. Ikindi se nyine hari ikindi se ngusaba niba ari byo no gutekereza urwo rukundo ngukunda rero si urwo mbwira ni uruhe se kandi ni uru rusanzwe rwose rwa kivandimwe. Ayiwe rw'abantu bose oya we mbabarira wakabyara disi furere naho urwo ntirushobora kuvamo ibyo wifuza wowe. Ayiwe ahubwo reka nguhe igihe gihagije basi uzabitekereza. Ntabwo ari ngombwa kumpa igihe. Uzamusubiza nyuma y'iminsi mike. Ntabwo ari ngombwa kumpa igihe rwose. Ayiwe kandi nubwo ntazagusubiza siki. Uzakibona cyiza kandi mbabare rubyemere gusa uzarebe kukibura. Yewe oya ntibishoboka. Mbabare wakubwira. Oya ntibishoboka. Nubwo kandi byashoboka. Nta mafaranga mfite. Amafaranga ndayafite. Ubwo se narutungisha iki ntarigeze nteganya. Bata amafaranga ndayafite ntabwo nyabuze. Nta kibazo uzagira rwose nta kibazo. Wikwibagiza umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda. Mu kinyarwanda umugabo ni we utunga umugore. Ntabwo ari umugore utunga. Oya aho urukundo rudisi byose ni kimwe. Nuko umwe bw'umuri abafurere mutabizi. Oya. Nyine se. Wimbwira ngo ntitubizi kuko bene ibyo tubarusha kubibona. Nyine se ayiwe ni ibyo rero nyine nanjye nkubwe. Ubitekereza waka ariko utifurere wawe Saveri we. Tiswe reka nkubwire. Ubitekerezeho. Yewe. Maze rwose. Yewe Kamari. Ujya guhoza urukundo rwe. Ngiye guhoza ku mutima. Kamariza. Guhoza umufurere ku mutima rwose ntacyo bizabyara. Ayiwe bizakibyara we. Nzagukunda urusanzwe rwa kivandimwe. Kandi uzi ko bishoboka. Bishyiraho ngaho. Bishyiraho ngaho. Oya tiswe. Ayo kufurere. Ubu se waba ari wowe mufurere we.
wenyine ko kwa uwa mbere uvuye makarongo rwakunda barahari wenda ariko bakoze amakosa yabo bazayahanirwa kose ne bakunda naho nje ndumva rwose biri kure yanjye reka ndetse ahubwo ntahe nzaba nkubwira igisubizo nubwo ntizeye uko kizaba ari cyiza oya ni cyiza we nize nje uko kizaba cyiza yewe simbizi yewe friends ahubwo ndamerekeza nje aya we uragiye se nje mu masengesho wabaye suretse disuwe amasengesho so ni rubu yavugaho ugerera cyangwa tukayavugira nahantu disuwe yavugira mu nzu y'Imana wa disuwe no dusengera hano nibura nkureba mbe nkureba turi dusengana kamari naje gusura mbishaka bareka dusengane mbe nkurebera gatoya oya ayiwe nubu nizagaruka naje kugusura mbishaka ngaho basi nguherekeza ariko naguherekeza bwose ugenda ubitekereza nzabitekereza Elle a immigré dans mon cœur sans me prévenir, sans autorisation, sans passeport, sans visa. Et elle n'a même pas de carte de séjour. Situation irrégulière. Alors, j'essaie de l'expulser. Peine perdue. Peine perdue. Kamali. Bwana nakukereje pia. Urahose? Komera komera nene nabuze taxi disuwe. Komera komera. Sasa muri taxi. Mimi naje muri taxi naza nikize sha. Oh. Nuko yitume vumbi rya. Oh, mbese ahubwo ya. Pote azingiro na na kicuru. Ari bifuka ni iki? Ariko se zari zabuze. Izire iwacu si umuntu ayitomboye ubwo ntaje kwituyo ta hejuru. Ngo si uto ukodesha moto kubati. Kumfati kamari. Ntaguze umwuga nkora. Sindi mwarimu. Sivuze iki? None se amafaranga y'ugukodesha imodoka nayakura heko. No ubyugumizo byigana n'amagongoro mu matagisi. Ashaje byo byihorere. Gusa ngushimiye kwa wihanganye ukantegereza n'ubwo nakerewe bwose. Nuko nari mfite amatsiko yo kumva icyo uza kumbwira. Wakoze rwose ndabigushimiye. Ariko ubundi ejo bundi kusibwo warahangaha kuki utambwiye ibyo ngibyo ushaka kumbwira. Mbara, nari ngiye nari ngikunganya imbaraga zo kubikubwira. Ngaho rero none nteza amatwi. Reka ntabwo ari ibintu bigutunguye cyane. Ni ibintu rwose ntabisanzwe byumvikana. Ntabwo bigutungura rwose. Birabe ntunguye kuko ari ubwa mbere ndi wowe mbyumvise. Ngaho se nyine wenyicisha. Ntabwo ushobora kuba ari ubwa mbere uzumvise ariko ugasanga byari ibintu usanzwe witeze. Umva nawe dore tumaze iminsi tuziranye. Gusura. Ndetse cyane rwose ndabizi nubwo nge nta gusuraga tujye byihoreye bishobora byategwa n'imirimo myinshi ndakeka tuziranye cyakora bihagije aba rero kamari rwose cyari kizindiye icyo nari nakubwiye nagushakiraga nagira rwose nkubwire ko nifuza ko twabana sinakuraye ko biri buntungure se nibyo nonese reka yashya ntabwo gutunguye rwose birantunguye ta ubwo sigiye nakwerekeye ko ntagufata nk'abandi bakobwa ntabwo wabibonaga koko ntabwo nzi uko ufata abandi kandi abo bandi si jyewe ibyo ari byose ngufata neza nta wundi mukobwa ntabwo nawe ndagukunda bihagije twese kamari ndagukunda rwose kandi numva ntagukunda sinumva naza kukubwira ibintu nk'amagambo nk'ayo ngayo njye numva bitandimo cyakora wowe ntibishoboka wowe kurimo byashobotse nyamara kamari ayo magambo niwe uyavuga tekereza neza rwose ariko se wowe uko wabonye igihe cyo kubitekereza kuki njye utashaka kumpa umwanya uhagije ngo mbaze nanjye mbitekereze ariko se igihe cyose nagusuraga se nagira ngo iki ubitekerezaho no kumva ukunda ariko naho niba ari igihe ushaka igihe rwose ndakiguha ndagishaka rwose iki ushaka se igihe kingana iki ndashaka ukwezi oya de oya kibaba we ukwezi kose rwose nazaba nkiriho aha waba se wabaye ngaho iminsi ibiri kamari ukwezi kose yego iminsi ibiri ntabwo naba nkiriho rwose uzaba uriho ntacyo uzaba ibyo byose iminsi umaze ni myinshi kurusha iyo uzamara y'ukwezi imyaka yose umaze uri aho ngaho kandi ntacyo ko ntacyo wari warabaye se mbara kandi niyo mpamvu nyine nihuta ni uko ushaje reka batunga nabo bita abana bakuru kamari ibyo birabareba rero ntacyo bindeba kandi mbara kandi niyo mpamvu nanjye nagira ngo twifatanye nyine sugire vuba kuko duhuje ibibazo by'imyaka ngo imyaka erere oya shani byo sha ibyo rwose niyo iyi nicyo nabishagira rwose wowe ikoye wahe rwose ubona izere cyakora kuzagereza ku gisubizo kandi cyiza genda uzategereza uzabukibona mvuba ariko disi wese uzategereza ye ariko iyo nkeke ni iyiki reka ho tagira inzu kize sinshaje reka ndakuze ni njye wabushaje ariko abantu baragwa aya si horiye wewe narishaje gutegereje ahubwo reka ngire vuba nyirukeye amatagisi ntaza kuyabura yihute irahura beho eh ntabwo murekeza se
Ntabwo nguherekeza. Oya shanye oya teka mari. Ntabwo kinza yewe. Herekeza shakamari. Genda yewe ihute tagisi zitagusa. Ntacyo rekanya ruke nta kibazo. Ariko rero icyo gisubizo uvubanya fadi. Urugenda rwiza ye. Nizeye kugisaba kiza ariko di. Pati hose. Ngaho rero. Eh. Buri gihe akazi ibyo ntashaka nka kiriya kiretita kijyayo kuko nuko nshaje ariko se ku imyaka imbanye myinshi buriya nawe namwitesha na furere ntiyemere kuvamo nabigirane ndeba furere arabeshya ariko nzamwihata nzamwihata azananira nakuze iyo bwabaga Nsize nyireba yaherekeje burungana rwanje Igihe kimaza amatsiko nyamara se ngwa zanjye zahehe Kamari Karame Yewe Ibarwa yawe ivuga ko urwaye nayibonye ejo ariko sinashobora guhita nza ntacyo nundi ntacyo nundi urabangutse kandi nicyo nashaka yakoze wafashwe ute erega nta yindi ndwara ndwaye urukundo gusa we urukundo rwawe niko urambeshya gase oya ndwaye kukubona gusa nta kindi kandi nanakubwiye kuzasanya n'igisubizo cyanjye wakizanye nakizanye yare nuko tuzuwe ufurere we Nuko se kumbona se cyo warurwaye Oya nje nge byose nicyo wazanyoshe ariko karaka uranyanga Kamariza ugomba kunkunda koko ndagukunda nyine n'ese koko urabona ari je nigira kuko disi safiriwe yewe si byo bigira ariko kugusubiza kubyifuza byarananirwa ariko bikuna nzi cyuwe mbabarira disi karaka yinyumva nakomeje kubitekerezaho nshaka ukuntu navamo numva bidashoboka nkurikije n'amasezerano agiranye n'imana kuko ntibishoboka se kuki ugura komeza kuko disfure rwose nasanze kuva mu furere nta dufaranga mfite ngo mpite nubaka dufaranga se dufaranga nyabaye numvise rwose ari ukuvamo ukajya kwisebya mu mafaranga ndayaguha ntago ari uzaseba rwose uzayaguha arega nibyo nakomeje kukubwira ayo mafaranga ufite n'ayawe sayanjye nayaba yawe rwose nanjye nayaguha yose nta n'amafaranga nawe nayo gukoresha ubukwe nzayaguha ndayafite niko nkubwiye nta kibazo cy'amafaranga rwose yewe ibyo naguhakane ibyo naguhakane nibyo byo gutungwa n'umugore kandi ndumugabo ayiwe ariko se kuranyangira iki kuko ntabwo ari ukukwanga munemere mfe ko imana yazabimpanira rwose wadiswaga bafure savere ngumana yabiguhanira oya diswe kamari kutangiye kurira se kamari ashowe kamariza itaba nkubwire uranyanga rwose akira mushwara ahubwo bihanako kamari bisa ntiwongere no kumva kamari bisa rwose nyaboneka ihangane uranyanga gusa nanjye rwose ihangane wari urukundo ngo ufitiye ko kukankunda nawe kunkunda nibyo n'imana irabitubwira ariko ibyibwira ntibishoboka mbabarira mbabarira dusa nkunda usubiza urukundo rwanjye koko karame ntabwo ndemera ko urukundo rwanjye urwanze burundu ndabona hari umugabo uje hano icecekere kamari reka nguhanagure reka nguhanagure adasanga uri kurira kiriya cyo ni icyande ahubwo reka nze njyewe nigendere nanjye atansanga hano oya buretse wagenda wagira ariko sindaguheba uretse gatoya tube turi kumwe ubyihanganire rwose uko gikomanga mbese injira muraho yeje muraho neza kamari kaga yego uyu ni frere Karangwa Savere mwene wacu yari yaje kunsura muraho neza frere muraho neza mukabere mukomere ni kaga ngo yakobo ni umwarimu dusangiye umwuga hariya uretse ko yigisha mu mashuri yisumbuye ni byiza cyane rwose cyakora cyo
Yakobo umbabarire usanze nari ngiye reka ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye rwose ntacyo ntacyo rwose uramba barasenga herekeza oya sarambirwa oya ntangora rwose nimwishyure musabane ahubwo murabeho mwego frere we mwirirwe kamari karamba ureba mwene wanjye ariko ni umusore umeze neza we arahozwa n'iki ameze neza pe hanyuma rero igisubizo wampaye rwose nakubwiye ko nagishimye cyane kandi nawe naragushimye hanyuma rero kubera nyine ko nshaka gukora ibyihuta ubu cyari kizanye ukundi wambwa n'ibyihuta nk'uko mbivuze ubu ndashaka kugira ngo tuvuge ibyerekeye gusaba gukwa ndetse no kujya muri komine ndumva ibindi byakorwa ariko kujya muri komine bikaba biretse kubera iki hari ikibazo se oya nta kibazo hari ikintu cyo gutereza witeguye igihe nange ndumva byaba bibangamye ndumva mwaba mubyoroheje hari ikintu gutereza witegura niko niko kubera iki twabikoreye rimwe rwose nange ndumva bibangamye rwose oya rero nyamara tubikoreye rimwe burya nibyo byakoroha hari imvune nyinshi zigabanuka oya ntacyo byihorereza yakoroshwa ntacyo ubwo tuzasaba dukwe gusa ariko rero buriya ngiciye ibyo nateguye oya ntacyo bitwaye byihanganire ubwo nuko bimeze ntako nabigenza n'ibindi bizaba bitungana ntacyo naho ku byerekeye itariki niyo nitarangije kuri 25 z'ukwa munani urumva se ikibazo oya ntacyo da aho ngaho ubwo tuzabyitegura dukurikije icyo gihe nyine ubwo bimeze itariki ndumva nta kibazo ni amahoro yewe hari umuntu twazanye agiye hirya hariya ngiye mbwira ko ngo sintinde nta mukereza ubu ndagira ngo ngende mbese n'ubwo butumwa ndagira ngo nkugezeho ntacyo rwose ubwo hagati aho nyine tuzahura tuvugana uko twitegura uko imyiteguro izaba igenda aho rero urabeho yego reka njyabe icyo nta mukereza biranyaruka urugendo rwiza nuko kandi disi ndanyarutse ngaho kubura ni amabura kindi kwandikwa kuri komene ubwo aribyo bikomeye byaba bigiyeyo wenda hagati aho ngaho frere yansubiza neza uriya nkamwikata zapfa ntamukunze uriya rwose nzemera kujya kuri komine ari uko mpebye frere burundu igihe kimaze amatsiko nyamara se ngo azangeza hehe sinzongera kubona iby'ejo kuko ntako bizagaruka sinakubonye ntacyo ntakoze naguya ariko fure karame madamu oya nawe ujye unyita kamariza cyangwa nyesi nka kera none se hari icyo bitwaye ko kwita nyesi cyangwa se madamu oya ibyo ujye ubiharira abandi batamenyeranye nanjye yewe ntacyo bitwaye nzajya nkwita uko ubyifuza ariko njye nagira ngo ahubwo unyibwirire icyo washaka kukumbwira uzi ikintu nashaka kukumbwira oya urabona ukuntu ibintu bigenda bizunguruka ibintu kiza madamu ubu se urumva bidatangaje koko kubona umugabo wanjye bamwimurira kuri iki kigo cy'umuryango wanyu nyuma nawe ukaruhuka hanyuma amaherezo bakaba ariho bakuzana byose buriya wabona ari ibintu byahuriranye tukongera tugahura koko tukabonana ariko uzi ko ntari nabitekereje ubwo bitekereje wowe njye nicyo nahise ntekereza ntabwo nari nabitekereje imana cyakora yarakoze neza nakekaga ko ariko ningera kuri iki kigo utazongera aho ari kumvugisha ndeka ko kuvugisha se noneho ngo bihindure wemere ibyo wanze nakekaga ko byakurakaje kandi numva waragomba kubyumva igihe cyaratakaye kandi ntigiteze kugaruka tubyihorere kuko ibyo ni ibya kera nubwo twabivuga nta kibazo ko byarangiye se ko byagenda warampemukiye
wahubwo nje mbona yuko nakugiriye neza ah neza sikiti none se madam mubyayise ah ubuse ntutuye mu nzu nziza ari kubyara ne twari kubyara kandi ntegereye akazi sinakubwira mbese ndabona mwaragize amahirwe ahubwo ahubwo hashimwe imana yabikoze niko ikintu muzi se si imodoka ashimbwira ubuse imodoka se kubyarana n'uwo udakunda ariko uzi ukuntu ari nko kurya inguri mu nzara kugira ngo udapfa hari se wishaka gukabya oh ntabwo ari ugukabya ndakubwira ibintu uko mbyumva vraiment ariko ntacyo ubwo waje hafi yanjye tuzajya duhura nibura mu muhanda aho hose tuganire nibura bindi muhanda se kuki madam maze twawe oya nzajya nza mbasure nk'uko byari bisanzwe maze twiganirire none se nzarurira kugusura ngo ni uko utakiri umukobwa ntabwo byaba ari byo ntabwo nyina warambabaje yewe icyo nangaga ni uko washakaga kuntesha inzira kandi njye nari narayihisemo kandi n'imana yari yarayimpamagayemo nagenda waranyanze warampemukiye oya imana yakomereje inzira yawe mwana w'imana imana idutegeka gukundana nzakomera ku muruho wanjye nta muruho urimo rega nibyo wishyizemo nta muruho rwose reka ibyo tubyihorere twivugire ibindi ubundi bwariga ibyo ntibyarangiye byararangiye tugomba kuvuga iby'ubu tukazamukana n'igihe tugezemo ariko nyine kara karame madamu ko nabonye aho ugereye muri kiriya kigo cyanyu baguhaye umwanya ukomeye burya se koko aha ego ariko twe n'ibintu by'isi ntabwo dukunze kubyibandaho cyane ugera no ku mutungo wacyo aha iby'isi se twe nibyo tuba twishakira ibyo se bidutunze buriya ntacyo wazajya umarirara yo icyo wazajya ukenera rwose wumva ntakikubonera uzajya untuma rwose none se nk'uko nabigira undi madamu nk'uko nabigira undi muntu yantumye ariko kuri wowe birumvikana nzashyira bakwite karushijeho nuko rwose ngira ko twarigiye turi n'inshuti nka biriya bintu mugurisha ukamera nko kuri makeya wowe nta kibazo rwose ibyo mudafite ntabigutuma kuri bwa buriya buryo nyine bworoshye nk'iriya mujya guhahira ku yandi masoko ya kure yewe ibyo nta kibazo rwose n'abandi bajya bantuma ariko wowe n'ayo make wavugaga ntiwazajya uyama rwose ntabwo ari ngombwa yudisi wabukoze wajya umera ku buntu upfa kumbwira gusa icyo ushaka uzi ko uri umuntu mwiza urumva se madamu ubundi nananiwe kukumariza ibindi ariko ibyo byo nzabigukorera rwose ntabwo uzabukoze nk'uko icyo nagushakagaho cy'ibanze nta kibazo ubwo byatewe no gushaka kw'imana ubwo imana ntiyabishatse kuko ntabwo ariko yabishatse ntabwo byarambabaje ariko yewe madamu reka ntahe ndabona bwije hari imirimo integereje yego maze uze kunsuhukiriza Yakobo aha ntabwo ari kure n'ubundi mushobora kuzajya muhura ejo ntimuzabonana ariko hagati aho wawe umunsuhurije araza mu gicuku namurakariye nta nema mfite zo kumuvugisha ye madamu nta kibazo nzamwisuhurije z'ubwo ntiduhura ahubwo wiriweho neza cyangwa wirirwe fure imana ikurinde yego ndavaga cyangwa nzatukwa ishyura amafaranga 399 umurikire umuryango wawe cyangwa se ukorera bizinesi ukoresha amashanyarazi ya Mobisol ushobora kongera ibikoresho nka televiziyo radiyo ndetse na mobi caja ituma usharije amatelefoni menshi icyarimwe nezezwa no kureba umupira w'amaguru filime z'amaseri ukoresha amashanyarazi ya Mobisol hamagara 2345 ku buntu uhabwe ibisobanuro uko narutya jeruhinda gukeba nta ngororano nshaka zo ariko nyagasana imana yanjye niko kamari ubu koko nta soni ugira iki gihe ni cyo gihe utahiye koko n'igihe wagendeye ugiye warukiriye koko
Kuna nindu wazi soko ngugaru chichibazo chiri hei. Nukusubishi kamari? Nukusubishi? Zenabise. Ye? Mugiri jisubizu shakawari chongu. Huuu. Niku. Kuna ujena mgitoru tamge na huwa ruji yeko kuhu. Nukukia wana. Niku. Na kwa zuka suweza muna hachibazo. Hachibazo njini chino nse chiri hei. Yendo vana acho. Ega umukajimana mniku. Umusawa nina kutunye niye kuku. Na ugomba kujia wa nunye guzi. Ha umwe kumwa ugomba kujia wana kutunye kwa niku kajendo haa mgiye. Na anja hujia wa sena kujendo haa mgiye. Ubjibuchi. Yesu jenda umgiye ujiye. Akana kumiro kufu. Ijevri yengu mfijiyo njiye ujiye. Kama ugula kumiro kufu. Da kumiro. Akana kumiro pe. Na kumiro mba eni kashaka kawe kukari nacho inumva murgosi. Ariko sikamari. Na nungu kukwa ushwara kumba kumana shwa kukuchenir Ikibazo yagira ntiwagikemura. Kundi ko nagiye nitaye gukwa nagiye metse wowe ututse wose yakunanira. Ariko uko kurakomeje niko. Nakomeje rwose. Ubureho ngomba kwirwa nziritse hano ngo ndikure umwana niko. Niko nirwa amazi. Wewe uzerera wiruka imisozi ntanaho nagutumye. Ubwo se waruye beneza ko numwana wa murega tahari. Oh antumye. Ubyo ngo ndumva nta kibazo gihari ngo nta rubanza mbona aho ngaho. Ndumva nta kibazo gihari. Ah ariko rwose nta rubanza. Nakaje ngubwire rero. Nakubije ururimi rwa urananira. Wagira ngo usumbwize ikino. Ariko umunsi nambe uzambona. Uzambona. Naho uzashaka indi micumi uvugishe nawe haraho wenda nzumva. Uzashaka indi micumi Ugiye burije mugende nkubwiye. Nyamara nakwihori umunsi narakaye njye ubundakurwaje. Ubundakurwaje njye nkubwiye. Ariko umunsi nabere tuzabyumva sha. Ah uzandeke mfi. Ngoki? Handwaje. Kuna urubrasita. Njye rero nkubwiye sinshaka kurwana nawe muvandimwe. Urumva? Sinshaka kurwana nawe. Ariko rero. Ha? Kurwana nanye ndabese nabyo yabiteganya. Ese reka nkwihorere. Reka nkwihorere nawe ndabona atari wowe. Nyihorere. Cyakora rero mukaka witegure. Ndashaka buri iminsi tuzajya gusura iwacu tukamara yo. Nishaka kutuza kusuri watu tukagani ya tuka shangu Tuka mara yu jihe chenga nichi Chitirigu miru hukose ndesha kutuza mara yu ni mula ngichi Echi umweru Echi umweru jaka mwiki Kono wa hanswe hoi Echi umweru njini Chitirigu miru huko Uza tukwa agenda tuka siguru kwa rukwa njine Echi umweru chizima Enzo ya shiragati izi indi Iza uchisi Umbawese naza hasigara Enzo ya shiragati izi indi Beka nisinza ya rukwa suza agenda njine na uji wanyo Uzajya rwose. Ngo sura komeje. Ariko kamwe kushize. Biramaze twose ndakomeje kare ntabwo nzajya. Ye? Ano atagira amatara hatagira amazi atagira iki? Mubishanwe by'ibisayo by'iki nge kuyanduriza inkweto ziza zicika. Icya gishihe ngumye ni. Ngo iki? Imibuye kintu mfatire yo. None uranyanuye. Uranera niseseme gukandagira muri yo ya byo. Ano atagira amashanyarazi atagira amazi. Ubuse wanyu harahari. Aha naho uzabone ngiye marari shaka kugera kuki ariko nyagasani ikibi gisekwa nk'ikiza koko ntabwo nzajye muri biriya byondo byishiye ngo niwe nzajye ngo harari naho sinzaharara ariko se ubakakanya kuko imyaka hamaze urayibagiwe kureze ko nabonye ahanyibagiza uramburiza iki kuyibagira ariko nyagasani ubwo se wakurakomeje ndibaza ahubwo niba ari wowe ukomeje Ubusaraba ni wacu ntarahabaye bihagije ra igihe kirahagije rwose kuburyo kubutasubira nasubira se kubane ne kubunterekera yonde Nuko shenge. Ntabwo nzajya rwose. Yewe. Habi wanyu haba ni wacu. Njye ufite ntirekere wacu zasubiraho kanye mana. Nzajya ndende wenyine. Kandi umenye ntuzankorera kubana ntuzanjyanira abana muri ibyo bisayo. Njye wamwe njye ndumwe rwose. Basi twapfa kuzajyana ruko tutararayo ariko nabwo no kukubahiriza no kugukura mu isoni. Niba ari bizabitegereza bitinde. Na no kwihanga. Njye bunumi we, njye bunumi we rwose. Nibyo rero n'ubumwe. Aho giye hagiye. Ubumwe rwagiye. Yeah. Ufa gusaga nakubwiye ko utazankorera kuba. Akoze kamari. Ubu kuko dufite amatungo. Ntabwo zinka zange ziriyo. Ubu numana twari kuzari uko zafa. Yeba umva noneho ibyazanye sindi umushumba rwose. Nta kintu ibyo bimbwiye habe. Ubu ngiye kuziragira kamari. Ariko ni umutungo wacu. Basi nkeneye kumenya iby'inka zawe rwose. Ye? Inka zawe inka zange sina bwozo zawe wowe. Mase mu mubito. Ariko urumva ibitekerezo ufite n'imyaka ufite? Ubwo ibitekerezo bigukwiye koko? Ngese numva ahubwo impamvu ugihakiriza kandi udashobora kunshyira mu mugozi nakubwiye ko ntazajya muri biriya byondo muri Nagasani we kamari. Wowe uzagenda ugiwanye cyangwa uzarore. Ubu ndumiwe rwose. Ndi ndumiwe ngubwiye. Urumva? Ndumiwe. Nusa uzagenda cyangwa urorere ni we wanyu cyangwa uzagenda ni wacu kaje imana wa. Uzagenda. Muka haje uzagenda habonye habare tamaze n'amashanyarazi. Uzagenda. Nagasani we. Sina kwitaje nawe ni nkuko mubibini byiza twateranye niko kamari harya ngo umukanshi wawe yagiye yagiye ngo iwawe
ariko tasamara y'imitsi ngaye yarambwiye ngo azamara y'imitsi tano tano yose ariko se wuko cyo asigaye teka nashatse ko twigumanira n'icyo akora yashatse ko ngo tujyana ngo tukamara y'icyumweru ndamuhakanira wakoze cyane ariko sundi ari kumara y'icyumweru muri kirya gihuru uhaga gukora iki cyane cyane ariko nuko ariho nitshakiraga namuhakanira rwose ngo nare kujya nirirwa ndagiye nkazira ngaho ndu mushumba arasifite ngo ndeze aba yagiye kureba da jyamba n'abana mugiye murira n'amata bakayavaniriya bakayazanino rwose nawe urebe uko hareshya ubwo se ntagire n'uyononekaye ngaho rero wambaza abizi se ubuze ntabwo uyanywa njyewe nyanywa ntibishoboka kumenya umwana rimwe bakiyazana navuga sinayamise oya wine n'amata naraciye oya tukabiyatuka rwose naraciye ubwo se urumva babishye ku buryo utayamira ntabwo nashoboraga kuyamira numva ntayanywa rwose none se nyobwa n'abandi naramureze ngo ajye ayanywa n'abo baboyibe n'abakozi bose nyine nta n'ufu ashobora kwemera ko yamera abana yewe ariko nawe umenya ukabya we ntabwo ari ugukabya ati ayasangira n'abavuyi n'abakibuze rwose urakabya nawe cyangwa uri kwivugira padisi we nishyizemo ko nta soko aba afite umenya ari ibyo wishyizemo cyangwa nyine we ya ntabwo ari ukubyishyira mudi bake bayanywa bonyine ntabwo nayanywa rwose ariko bajya hariya nyine bakayakogota ukabona ibondo rigiye hariya byanze bagahirikira hariya ariko biranduza ko bagira no mu nda heza ntibishoboka banywa yo n'abakamishirije gusa banabanje kwitondera nyine nkayateka kandi ntabwo mba nyise disi we noneho ndumva saza amaze kuyahaga cyane nyine zaza ibondo rye gute ariko se kamari karame wizeye neza ko azaza atazaza mbere y'igihe yaguhaye reka da izo ntazazikunda kubi ni amahoro none ahubwo ahubwo buriya ziyongezaho iminsi n'indi bizaba ari byo byiza rwose maze furenzaje nzagende jinyarare ariko disi nyine disi uziko cya gihe naje nyine akantunganya bikabije sekina wabyifashe mu mutwe yewe we nihagazeho njye ariko byo kwirarira nyine nanjye ndirakaza wacyakije yavuga nkamusubiza ageze aho ngaho arekeraho nyine abuze uko bigenze ifite ubwangura bwo kubita bakwiye ubundi n'imana nagize nasigaye nkuvugira amasengesho nabonye nyihoreye amasengesho yawe yarafashe ni ukuri nyine nabonye nyihoreye igira hirya nkora ku kimenyetso n'imana ishimwe we ni furere yagakoze ntacyo ubwo byarangiye neza ntacyo yigeze anabikeka agomba kuba yaragize ngo ni uburondogozi nsanganywe ngo nahuye n'abandi bagore nyine turatinde ubwo niba wasanze ubu yabushoboye neza cyane yacyasanye yose byajya kumunanira akabigenza ati byose yahindanye nyine ariko ntabwo ari kugera mu mutwe ariko icyo birumvikana ntiwarubize burya twagize nabi ariko nabise kubi ntabwo bikwiye biriya bintu rwose ntacyo ntacyo ntibasanye iyi karame karame disabere kamare kare kumva numvaga wumvaga iki reka njye mbikubwira ariko kuko ugira isoni kurera ariko uzashyira ukurere ryari numvaga ntagitashyira kuko numva ntagitashyira agenda bityo oya shaka nagusasira hehe turashaka kurara se ntibisaba furere ntibarakuburira ubusanzwe nk'uko abantu rero se baryamaye reka nda reka shaka we re ubuse namenya ari kuryama kuko ute na furere hano ra igikomeye se kirimo urabishaka se koko ujya kurara ati umva kamari ariko ubu kibazo amenyo ni nko kureba umuntu ubwo se ntubyumva ahubwo rero wowe noneho nta kibazo urakoze cyane rwose sinzi yose urumva nakwiteguye bihagije ibyo ufite byose ni ibyawe yewe gikora cyo rero ibyo gusongera kugaruka ahangaha byo ndumva naba nkabije kubera iki se nta kibazo ngo byose kubera iki ariko se ubundi ko mbona abakozi batari hano bagiye se ubundi mbese nyine ntiyo na rimwe kandi n'abo bakozi ntabahari ibyo wumva hari ukoma se ariko kamari uzi kuri kabutindi bose nabohereje iwabo
Yina nacyetse ko bari mu gikoni. Reka ta. Nababwiye bose mbahakonje ngo bazagaruke bazagaruka umunsi umwe mbere yuko. Ubwo marege kingana cyari ko bitekereza. Babe ndi ku mutima wego se yankutekereza byose. Ndeka. Habe se wikaje nyine. Kandi ntabwo azabikeka. Yabasize hano nasasa azahabasanga. Iyo ni inama ya mbere rwose. Narinzi kubwa umurinzi agiye kanuma kanje kaza kona isahuko kandi wanga ko bazakavuga yego disi kandi nkunda ko gatora mu mahoro ariko kaboneza nawe ubarusi n'ibindi nani nugunda gatera nazo shawe niko sanyesi we karame furere ibyo byibagiwe ariko koko susigaye ubyanga kubi ndabyanga nyine ariko uzi ko wanahindutse kuko utakinavuga nka furere nibyo ariko buriya turatwitegura n'ubundi ubuzima tuzajyamo hano hanze ubu wiyemeje kuvamo cyane rwose warabimenye rero cyane rero tuba tugifite amabanga burya nakwa kundi nibyo mwivugisha n'ubundi se ubuse none n'ubona ko nahinduye nawe wamenya ko ari wowe nyine niko se wibarize nacyagiye nta kintu yabiketseho koko naje ko ari gitapfa uyu mushinyaguzi urakabikeka nawe yaje yishimiye ngo inkaze ngo zimeze neza nuko ari byo afite mu mutwe gusa nta kindi kintu yashobora kugutekereza habe na gito na kibi gitekereza inka gusa mu mutwe rahira ukuri aka kwanga disheri nta yindi ndahiro ngira iruti yongi icyo mukundira ikiza cyane rwose ndanyizwe pe ariko se disfure na kosa ve umva ngo nagira ngo nkwibutse kandi usigaye ugenda mu bihuru biri munsi y'inzira wiyemeje gukurikira ibihuru biri munsi y'inzira bite byawe furere bite byawe kuko numva usigaye uzimiza nka Yesu ubwo wabyumvise ibite ako kamari gari umugome oya tisiba ntago ari ubugome ahubwo mbwindagira ngo kuba rero ntiyo bibaze kunyabera nkuvumire wute mirekwa neza cyo kwacyo gusiye duhuye tukaganira asha nange ubundi nta handi kuri iyi si numva hama amahoro reka ye nta n'undi muntu numva anshishikaje nkawe koko se ko byakomeye rero ko byakomeye numvaga ndi hafi no kubikubwira nuko none numvise wabi ntanze wimbwira se ngo ngirene ugira ute cyangwa urakeka ko ntabibonaga njyewe hari icyo wabikoraho da nabibonaga rero byihorere aruhisha umuriro se umwaka muntu ubwo tugira umwotsi rwose biragaragara rero umva rero nkubwire rwose iyo bwije ntakuvugishije numva nta mahoro mfite nawe ushobora kunyumva ubwo ngubwo usigaye wumva ukuntu nari meriwe cyagiye nakwinginga gukanga ariko ukamariza rwose wishaka ngo ntutinzira zawe ngo nawe yego ndabizi ko naguhemukiye ariko kandi nawe ntuko gisura ibintu byahise ntabwo nzabyibagirwa nyine icyo kwa cyo noneho ndabyumva nabyumva nyine sinari nzi ko umuntu akunda undi ntasinzire ntanarye noneho nakumvise rwose ntushaka cyakora wirorerere ngo ntacyo bikimariye se oya nawe ikintu cyatakaye ntikigaruka oya ariko ubundi ko mbona ushaka kundakarira nakurakarira se nakurakarira ubu ngubu usura ubutantu ntese de ariko kwambabarira ntumva yuko nkukunda byasaze narasaze ndarangiza wanga kuko twifatanya none nawe sara wenyine niwe utahiwe kamari niwe unyifuje ngibyo njye kure ndetse nitahire tugiye twahagarariye n'ahangaha hatagira kamariza rwose oya buretse kugenda rwose ngo tubwire kamariza tubona disi barabwira ko tuvaye mu mutima ari iki gihe giye ahangaha tubona se urabona ko tuvuga iki batubona se ubu se hari uwo bireba muri abo ngabo aha kuko ugombaga kubireba se atari hano hafi hari icyo bivuze nyamara burya n'amaso arumva reka nigendere ndeka waranamukiye gusa waranyishe nako nta kindi ubu narabibonye nta yandi mahirwe ubwo nize kugera kuri iyi si niba ibyo nshaka kukubwira utari kubera se iki meze nk'aho umurwayi urwara akabura akabaraga ko kurya kandi byeze hanyuma byakwera akabaraga kakabona bitagihari ibyo se ubitekereje ute ubitekereje ute sigaye narakuze rega
nasa nuko igihe wambwiraga ngo mvemo nkagusubiza ko nta mafaranga afite yo gutunga urugo ngo yakora urindagira gusa amafaranga se sinayo inyafite nyamara koko kandi byari byo cyari byo se byari byo byurumva ari byo none ubonye ubujyo bwo kwishyira amafaranga ku ruhande mu ibanga sinishoye kukona urumva koko bitababaje koko kamari usura cyane afite noneho warayabonye nako nashyize ku ruhande narayabonye rwose ngo ntukimbe none sinikubonye rwose uramfite nawe ngo ntugishoboye kumva kandi se ahubwo yiwe byaba gukombyifuza w'isinyagorera genda se nukagumye kumfuka kukugira bifite akabaro nuko kwiharira ukaba uwanjye rwose ibyo ngibyo byo kukwibonye ubundi se sibyo njye nashakaga shahave wenda akaza ntabwo ari ukucyanga uzi amasengesho yanjye mpora ntura imana ngo wenda mbona ukuntu nagucirya buri munsi ariko ntukabyaye oya ntabwo ari ugukabya ndi ifunguro rigutunga rero uragikoza ahubwo ni ryo rwose genda uzi ko iyo nkubonye amamakirago uzi ko iyo nakubonye gukira ndara mfite agahinda yebwira niba ayo mafaranga waburaga noneho yafite amafaranga ubungubu arayabonye urayafite ugira se ngo nabonye akanya ndakitesha nagira ngo none nacyuriya mwanya baguhaye wakumariye njyewe wongeye kwirangaraho hara ntabwo nyiri furere namenye gushwara icumu rya databuja nkagira ikabona n'agakirigishwa kawe ubu muri banki mfite umutungo uhagije reka ye ahubwo ni nabyo nkubwira nyine nakubwiraga ngo turebe ukuntu twabigenza biracyamariye iki se nibashaka bazayakwiba igihe wagombaga kuyagira ntiwayagize ntabwo igihe kirarenga ariko ntacyo kitarenga se kandi nubwo cyaba cyarenga kiracyafite igaruriro nta garuriro kandi ugomba kuba imbabarira cyo kwacyo ndumva ubuzima bwanjye bumaze guhindukira buhindukira gute guhindukira gute ndashaka kuva mu furere ngo iki ukavamo umva kandi ariko wabaye ute saveri koko mfite ikintu kintera agahinda cyawe kumva nase bikurakaje kandi nase uravamo ngo ugire ute wananiwe kuvamo hakiri kare ngo twibanire n'ukuntu nawe nakwereza urukundo rwanjye none ugiye kuvamo bitagishoboka ariko igihe kiracyahari rwose ntacyari cyarenga ntabwo igihe cyari cyarenga ngo ntakirarenga kirarenga nyine urantera agahinda gusa ikitarenga se ubu hari iki oya niwe waho uri gushaka kuntera agahinda ugashaka kubishyiraho genda ntabwo ari ukugutera agahinda rwose wagumamo nibura nzabe nibura ngumye nibura uba ahantu nibura ushobora kukubona hafi kandi rwose va kandi ndaza ngo nkuze iruhande nuko ukavuga ngo ngiye kukubakura nyagasani we ubu ngubu koko nzakugira ntesave arega nabisebeye maze iminsi mbitekereza nabisebeye maze iminsi mbitekereza mbitekereza se uramaze njye nahise numva ko ntacyo bikimariye ntibikikumariye se ahubwo ukuntu ushaka kugusa umama wanze kuva mu kare nanjye mbiyangiye none niwe tuba tubyaranye abo mfite wagacwa we tata we ntacyo umbwira ndetse nisha no kuko ariko ubwo wabaye ariko rwose kamariza rwose wira kandi agusobanurira uko nabitekereje si wagiye umva nta mitekerereze yawe iyo uza kuba utekereza wararetse nkagwa mu menyo y'iriya rubamba kandi nari nakwera urukundo rwanjye gusa njye wundi hari aho nagurije kuba umubwira ko ngukunda save kamari ndumva udashaka kunyumva reka nigendere nkubise nta n'undi wakumva nzagutega undi munsi nzabigusobanurira genda nzakubwira umugambi wanjye n'uwanga ngenzi yahure ntakunyumva genda rekeraho oya ntukiyahure shenge ntukiyahure kandi ariko se ndakubwira ntigiye kuvamo nze twibanire nari ngushyize hafi yanjye none kuko ngo ngiye kunshika bwa kabiri save gendera umwana mube rwose irungu yezahaga uje wibuke igihe tutaramye ese shaka mugi bita ko harashize igihe tutabonana ra ndakandika akazi kare karamenanye rwose akazi kabaye kenshi byo byo ubundi twari gatumara icyumweru tutabonanye none ibyo byumweru byari bishize ari bitatu ariko n'ubundi ntabwo mba naje da nuko hari ikibazo mfite cyane kintegeta ku mutima ikibazo nkaba nanze kwirirwa kukicarana ntaje kukubwira ufite ikibazo kijoro kirakomeye ikibazo cyawe se n'abavandimwe cyangwa ikibazo hanyuma se madamu ari hano oya yagiye ku ishuri
abakozi ndabona abatumye aho ngo babana basinziye niba se niba ribanga rya bagabo uvuga rwose ntacyo wishije nicyo nibyo nibanga kakangu rwose uziko turi inshuti kuva kera kujya rwose mbwira ndakugira inama niba hari ikibazo ufite rwose humura kingezeho rwose sunyizeye turi inshuti nkaba rero maze iminsi numva ibintu bihwisa hanze bihwiswa hanze bihwiswa ningeso biko ari byo mvuga se shawe oya vuga rwose vuga shawe amagambo babavuga bica ku ruhande amagambo rwose se mwebwe kandi atari mise aya magambo rero aranteye ubwoba nibyo uzu babavuga ngo umugore wawe kuki ngo afitanye ubucuti budasanzwe na Fred Kureri Saveri Karangwa ngo bafitanye ubumwe budasanzwe umugore wanjye ngewe uwo umugore wawe rwose oya niwe bashyize mu majwi ya Saveri wa n'ishuti y'urugo oya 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 ntiyo je rwose ntabwo nabyemera umugore wanjye ubwo se hari ikintu wabubize uretse kubyumva ashukita nanjye no kubyumva nabandi abandi bantu gutyo bivuga rwose sinagenze ko Fred rwose ni ishuti agenda hano mu rugo nk'uko mbese uhagenda cyangwa nk'uko nabandi bahagenda ngo inshuti hari abagore ari abagabo hano barahagenda nta kindi mbiziho rwose aha hari abagenzwa natwi nanjye rero mbikubwiye rwose gusa kubera ko numba babivuga urabona rero urushaho nawe gushishoza sinakubwira ngo nibyo ariko sinabihagazeho ariko nawe nyine uhize urushaho gushishoza ibyo rwose ndabyumva ariko se muri abo bose babivuga nta n'umwe wigeze abimbwira rwose nta n'umwe nyine niwe rwose mbyumvanye bwa mbere nyine ariko uko biri kose nubwo babivuga nubwo bagira gute ntukumva amabwire amagambo y'abantu ashobora gusenyera umuntu ahubwo nawe ugerageze wigenzurire ubwawe oya nibyo rwose ibyo none ahise sinapfa kubyemera ntabyiboneye oya rwose washya ari n'undi nigeze mbyumvana uretse icyo akora ko nyine birakora ibyo birakomeye kubera birakomeye burya nta wurinda umurinde rega ibyo koko nta wurinda umurinde ariko kandi ugira imana ashaka neza ugira imana ashaka neza muvandimwe ashaka neza sugira ngo nubwo amategeko avuga ko umugore ategetswe gukurikira umugabo hagiye hose ibyo se bishoboka mu buzima bwa buri munsi bishoboka rwose ariko ntibishoboka ibyo ngibyo bishoboka rwose impamvu nyinshi zatuma umugore adakurikirana umugabo oya ntibishoboka ntabwo bishoboka se impamvu nyinshi rwose tuva agahura ku mugoroba gusa bakabonana ku mugoroba gusa da burya kenshi hari igihe hari n'igihe umugabo atara mu rugo ashobora kugira nazo ni impamvu nyinshi ntizirondore cyakora rero nkubwire nta mugihe uri urankoreye numvise ntabyihanganira we umuntu w'inshuti yanjye numvise ntashobora kubyihanganira waba uri inshuti ugize kandi bishoboka ntabwo wakumva icyaha gukenyugaje n'inshuti yawe ngo wicecekere wase waba umariye iki cyakora rwose uhumura imisi yakiriye neza rwose ubwo nange zarushaho gushishoza uzashishoze rwose ariko biramutse ari byo byantangaza cyane pe umuntu muri ya Frere koko uruba twese twatwizeye uri muri ruriya rwego Frere gusa se byabe umuntu w'inshuti ahagije inshuti mu rugo kuko tuziranye kuva kera ntarongora uyu mugore wanjye muraziranye koko ibyo rero rwose biramutse yewe numvise ari ukuri byari bibabaje koko nyamara birashoboka aha birashoboka ntukwizera abantu ubwo ntibyatwaye kuvuga gusa burya birashoboka kuko mu muryango harimo ikigoryi buriya birashoboka nta muryango udashobora kugira ikigoryi buriya Frere Kangwa yabikora oya sinigeze ndimukekaho cyakora koko kuko umuntu w'inshuti yewe nzigenzurira ndebe uzigenzurire aho rero wirirwe njyewe vurema nuko narindi kubwiye ku muntu w'inshuti uzigenzurire ibyo nahawe rwose oya rwose urakoze reka nkugeze aho hano ku irembo turebe tuzakomeze wigenzurire Ubayumvunyije nkavuna yumye ukungiye imvune nkavuna yanitse nkavuyira naturiro kambo mbineza urabizi Save ndakumva rwose ibintu rero sigaye mbona bisigaye byarakomeye ugomba kubyitonda kwitonda byarakomeye bimeze nabi sigaye mbona ngenzura cyane kandi bitari bisanzwe se
yarabimenye se niba hari cyamenye niba ari ukukeka gusa sinamenye uko nyine uko nukukeka bana sembeze ubwo nukukeka kuko yagira cyamenya ntabwo amvugisha neza nkuko bisanzwe ubona kikuvugisha neza azamye suniki ntacyo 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 rwose yamenye ahera gukeka none nukukeka nukukeka gusa cyangwa yumvise se babihwisa sinamenye ariko rero ariko cyakora cyo kuko uko bivuze cyaje cyose no kwitonda no kwitonda kwitonda rwose atazagufata akagutema akagutema rwose ko ari igisimba nyine burya se burya no kubona yitonze rwose iki cyo mbona sabana se papa ubwo n'umujinya agira buyabira agatsindwa n'Imana ye acyacyacya akigenda noneho akigenda nyine ariko save karamenda kumva rwose twakwitonda twagira ngo ufite ibanga rinde riti iby'urukundo wankunze kugeza ubu kamari hari irindi se ndarifite yewe wikwifunda rwose ngo uteze amatwi hashize iminsi narafashe icyemezo cyo kutazongera kubyarana n'uriya mugabo wanjye ikibazo se kiri uzakoresha bwa buryo nakwibabwiriza ubwo ngubwo ubwo bukoreshwa abashakanye bombi babyumvika none se siko bimeze ahari uya we ntabwo ashobora kubyemera ndabizi aya uyu muteze uruga yego mama ugeze kubimubaza se arabyanga nigeze kubyivugisha amvanira inzira ku murima urivugisha gusa kugira ngo wumve icyakubwira nuko mpita mba narikandagiye nyine yarampakaniye buhinde hanyuma se noneho urateganya kuzabigenza ute kugira ngo utongera kubyarana nahisemo kujya nigenzura cyane ku buryo mu minsi ntekereza ko nshobora gusama nawe urabishobora ra kugeza ubu se warabishoboye narabishoboye nayembaga impamvu nyine zishoboka zose nyirwaza muri iyo minsi igashira nyine tutabonanye yagukoye ugatuma tuba ku rugo wanashakaga ko amaherezo nyine azakeka ko nagumbashye nyine umaze kubyara aho dufitanye nyine yewe muri ka butindi ariko ubishoboye kugeza ucuze nakwemera simbisi ariko ubu ndi ndyo wanga wambwiragara ibanga nyaryo sindari kubwira sawa noneho ubwo nateguraga intango yaryo sawa noneho nguteze amatwi rwose nuko rero kwigenzura iminsi nagombaga kwigenzuramo nyine kwifatamo ndabibona rwose kumeza na cyagiye yajyaga iwabo mu kiruhuko uravuga iminsi wagombaga gusamamo nibyo uri umwana mubi kuberekeza hanyuma se kuki wantumye muri icyo gihe nagutumye kuko nashakaga ko tubyara n'umwana oya oya ntabwo byari ibyo ngibyo kubera se uri ubizi kandi ushaka rero narabishakaga rwose neza cyane ubu uratwite rero cyane kandi ntwite inda yawe di akana kawe ndabizi neza niya oya oya ntabwo ari igihe cyo guseka nyine disi kubaye icyababaye kose kuki wabaye di ubu se mbigeze nte koko ubu se urumva utambabaje koko oya di disi mbabara rwose narabikoze rwose kandi nabishakaga si ibyangu iriri oya ahubwo nari nzi ko bigushimisha oya ntabwo winshimishije na gato rwose nyinzi none babikubabaje unyihanganire disi kubona urukundo nagukunze rupfa ubusa byarananiye rwose mpitamo gukora ibyo ngibyo ntabwo numvaga nshobora kubona ngenda warampemukiye ajye we ngenda ati niba uri utabanje kungisha inama se we ariko ugufata imigambi indeba ntubimbwe warampemukiye yego mana nari nzi ko utazankundira kandi njye mbishaka byanze bikunze iyo mbanza kuba kubwira se ubwo warakunze ariko ubwo urumva ibintu wakoze ukuntu bizankora bizankoza isoni bikanesha icyubahiro hose nyine urabyumva disi ni urukundo ngo ukunda rwanteye rwabinteye rwose mbabarira oya iyo uza kungisha inama twari kubibonera inzira yoroshye biri ahangaha rwose hafi ahangaha twari kubibonera inzira dute se oya warampemukiye ntabwo uretse ko nabikubwiye havuga ko ukwiye kutanyumva ugashaka kundakarira gusa ntutume ndangize ubundi nari nzi icyo ugiye kumbwira se ubundi
Oya ntabwo ndi kubona icyo mvuga rwose. Kwishurakaye mbabarira. Ubundi gena niyemeje ko nari niyemeje nafashe umugambi rwose. Urukuva mu fere hanyuma nka kurongora. Ukandongora. Uri rujye gufata imigambi yo kugira yo. Mese ndi subwo umugambi nari nkuzi kundanganya. Wigeze suwonsobanurira kare tukose de ariko ahubwo warampemukiye ari wowe. Oya nabonaga igihe kitaragera. Naho rero windenga kuba warabimbwiraga kare kose iyo bimbwira se. Oya ikosa ni ryawe. Ntaga ni ryawe. Ibyo bintu bindeba ntubimbwire. Basi kandi muri ariko nsabye imbabazi. Warampemukiye. Ntabwo nari mbizi ko bikuba basa. Utaramubwiye umugambi wawe di. Ayiwe nge subwo simba narategereje anye karama ngire urukundo twagiranye ndakubariye urakoze kuko nkukunda kurusha uko nikunda urakoze ariko ibyo ari byo byose ikibazo kiracyariho rwose ikibazo kiracyariho kiracyariho rwose banza umbwire uwo mugambi wawe noneho mbere yo kumbwira icyo kibazo yewe Oya ndabanza nkubwira icyo kibazo kuko ari cyo numva kinkomereye ngaho basera ushaka niko urabona ko umwanya mfite muri uriya muryango rero ukomeye ndabizi nkuko nyine bishobora kuba byagenda nyine ariko sinzi ukuntu uri buze kubyakira ntibikise kandi nagira ngo nari narateganyije ko kugira ngo nyine dukomeze dukundane n'ubundi se sintuzagumya tugakundana none se nyine sibyo nkubwira nagira ngo nako nari narateganyije ko nzakubwira ko nzakubwira nyine kugira ngo urukundo rwacu rukomeze rusabane kunza kubwira ukavana muri ya mugabo mugabo wanjye amuvanaho kumwica se none se nyine ntabwo byumva ntamwica hanyuma se yapfa urumva nta kuntu twabana burundu nawe akiriho ubwo nyine yamara gupfa bimaze kwibagirana gato noneho nkasezera mu muryango ku mahoro nk'uko abandi bawusezeramo ariko si ubwo noneho ntibyumva nyine ukandongora se wumva se nyine ku mugaragaro noneho ntumwica kuteze nyine se sibyo ndagira ngo nze kukubwira nyuma aho ngaho urumva ko ntagiyemo kirimo n'ubusembwa nta nubwo naba nsize umuryango uretse wenda aya magambo ahwibizwa ubu ngubu ntabwo nayo yafata ubusa nyine ibyaha byawe umushimiye rero kuzi kumva rwose nyine twaba tuzi ukuraho kuri wumva se nyine babifata nk'urubwa kuko nta nagihamye ariko si ko ari byo none rero ntibibaye urubwa kuko igihamya warayiteguye kubera uriya mwana ni ikibazo kuko disi havutse mbere ni ikibazo yewe bakarangwa we ndongeye ndakuze koko ntibishoboka ntabwo nabyemera nongere nkuvure we waruje agiwe data bwakangahe ubu se wavuyemo mbere y'uko umwana avuka oya ni hahandi kubera iki ntabwo ari hahandi none se hataba hahandi urabona ukuntu umugabo wawe asa nuko nsa urabona ntidusa rwose urabona ngiye ni inzobe naho we ni igikara umwana rero ashobora kuvuka dusa yego disi kandi abantu ntibazabura kubibona bahita babona kuko ubu ngubu bazakomeza kugenda bashakisha ukuri kw'amagambo ahwihwiswa ubu ngubu yego disi urumva rero nyuma nanjye kandi sinagira amahoro ntibumva nyine akanyica ndamubaza umukinyagira wenda guma umukinyagira ndawuza uyu ndabizi ntiwagira amahoro umuryango kandi nawe wacu urumva ko nawe usize ubusembwa ushebeje abafurere wagasohoka nanjye nkaba nihamije icyaha yego disi urumva ntubyumva se byumva disi kandi nanone iyo mbanza kukubaza kandi nanone sinaba nk'ikikubonye kuko umugabo wapfuye bakomeza kugenda badukeka amababa ati wenda muri ruriya rupfu niba bamwishe ahubwo bikaba byadukurizamo no gufatwa nta nubwo nashobora gusohoza umugambi wo kumwisha ngaho utari hafi aha ngaha ukomeze uhere ubugabo naho ubu ngubu rero ndi hafi aha ngaha
nuru rukundo nuru rukundo rukose nge singukunda urumva byadute byadutera akanyambugabo reka dushyiramo umwete nso bigende bite kandi uwo muti w'icyo kibazo rwose ugomba kuboneka byanze biko uya ugomba kuboneka umuti w'ugomba kuboneka rwose bigire dute rero umva sindabona neza ukuntu zabigenza sivyo sindabibona ariko reka turikira aho gatoya maze mbitekerezeho mbinonoso mbicoce nzakubwira ko tuzabigenza nutabona mbigize njyewe Frere Xavier uzagira ngo mbazansagize rwose ndabizi uzabishobora nzabikora nzabikora rwose ubona aribyo tubigire vuba ngaho rwose yewe tubigire vuba rwose nubwa mbere naba nishimye harimo oya byihorere byihorere sibagize ngo ndacyari oya ubufurere bwa wamenye ubwenge ndabizi ahubwo rero ufite ubutekereza cyane kubita imfubyi wibyi ubwiriza kurira reka rero nkubwire reka ndagira ngo ngiye kubyiga nzi ko kandi zaguha igisubizo kino nusuki nzabikora rwose ngaho gusa urabeho ukomeze untekereza ubyige vuba rwose baza uzanzanira igisubizo vuba cyiza ntabwo wigira impungenge rwose nzabibona Mugenzi nkubwire kirya ni Reka nibagirweho imitima ibunganye itera umugongo Iriteye nubwo mbona ibintu bisa naho byahindutse byose Komeza unyibutse ubwana bwacu kugira fatu kabivuga rero hakiri kare n'ubundi n'ukugira fatu kabirangiza aho yagiye ashobora kudusanga hano akagaruka hakiri kare tutabizi n'ubundi ariko nta kibazo turagira vuba kuva burya rero wakomeje kubitekereza nicyo nakoze gusa nakomeje kubitekereza aho birandushye birandushya rwose numva ikibazo kirakomeye nanjye sinagohekaga disi burya mbese rwose nicyo natekerezaga wahora napfukamaga nkasenga nkumbati Umba bije mu mutwe. Ayo. Naba ndi mu misa bikabuko. Kumva nibyo. Ahubwo nari naketse yuko abakristo rimwe bazabibona. Ahubwo nasigaye nsaba Imana ngo mana yanjye ibizamba bare ne kuzunja kubitekereza. Ariko bikaba byibuze. Twapfuye rumwe rero disi. Nararaga nanjye nikaragurika ahubwo ku buryo rimwe yankubise igipfunsi mu buriri. Ngo ndimo kugumya kwitangura buri kanya. Ahubwo sase ngusete. Iyo ngiriho turarana njye abanyaranyirukanye kera cyane. Tata twapfuye mu wakanyaga ariko birakomeye koko tata we ubushize rero nakubwiye ko umugabo wawe ugomba gupfa kugira ngo twuzuze umugambi wacu wo kubana warabyibuka uwo mugambi ndawose niko wavuze nyine twe gutinda mu koni rero umwana utwite naho agomba gupfa ayiwe tata ngo ikibaya karango we agomba gupfa ariko karango ngo ntibishoboka karango tata we nibyo nkubwiye rero kugira ngo umugambi ukusure ubuse njye kugukunda si byo bitumye njye kuva mu furere ariko kugira ngo mvemo aba ari wowe ndongora ni uko mbona ngomba gupfa nawe abisubiyemo we nshika gatsindwe ariko wabaye ute kitu mvuga ibintu bibi wakanye ngo ibyo niba utabyemeye ndava muri ko nzarongora ute oya nyagasani wowe kandi byonyine gutekereza ko twaba n'undi mbona se nabigirana byanyica gusa nta kindi ngaho uhita mbore nibishoboka nawe nshobora kuguhara kandi ihitamo ari ukwica umwana na se cyangwa se niba ari ukuvamo nkajya kwirongora gusa ndahitamo ndahitamo iki kuko ibyo urumva kuko ariko karaba mewi kereka niba utazi amategeko amategeko kuko ziriya amategeko nyabaki tatwe ariko karaba urananiza umva amategeko umva ukuntu abivuga itegeko rivuga ko iyo abashakanye batandukanye kubera ingeso y'ubusambanyi muri bo umuntu wo hanze wabaye intandaro y'ubwo butane atemerewe n'ubana n'ifu baba ese ni uko bimeze uko bimeze nyine ubwo se wagira ngo nabikubwiraga ntabizi yewe genda urwo nagukunda none rero mutandukane oya rupfu ubusa genda birarangiye genda birarangiye ndongora undi oya oya we kandi ari nawe utumye mvamo genda rwose ngaho oya we garuka data we garuka karanganyagasani rwose kudafata icyemezo ubu uragira ngo rwose wamitiyemo nyagasani we reka nuko wabyishyizemo ukuntu wicaze biruhije hehe reka icyo ntanga ni ukwica umwana nishakiraga ubwanjye ibyo se hari icyo ntituzabyarana abandi basa nkawe nzabigenza nte rero ubwoba bwawe ngaho mbwira uko nzabigenza
kugenza umwana uzankwica kimara kuvuka ngewe kuwe nyine baba we akimara kuvuka se ko azaba abaforomokazi bahita bamujyana bakajya kumwitaho kuza ariga wikwiye kuvunika ibyo byose nanabitekereje n'umugambi wange nawe unono senze wabigenje utatekereje aho natekereje rwose ndashaka kuzabyarira mu rugo uzuka kugirira nawe nyine ama se nimfata ku mugabo wange hari ufatwa ariko twazahita ashaka imodoka kanjyana kwa imodoka imodoka ibiki tatwe modoka ibiki ni umfashe urumva namwangira se ashaka imodoka nkavuga ngo ntabwo nyijyamo uyijyamo usijyamo bitewe nuko bibangamiye umugambi wacu ntugomba kuzayijyamo ni umva umaze gufatwa uzihanganiye kubimenya ndetse ugiye kuryama urume gihwa kugeza igihe mbyariye kuziga umubwiye ko ari indwara yindi gusa karangwa ko bibabaza kuko nzabyihererana ibyo bintu ndume gihwa bishoboke bibabaza se bamama n'abandi bose ko babyihereranye barapfuye Nabyaraga se. Eh, yakasana simbizi ngaho. Ko nange nzagerageza sinamenya. Nyamara ntabwo bikomeye. Eh, karangwa. Ahubwo numara kubyara ko kanya. Numara kubyara ko kanya. Eh. Umwana uzahita muhisa mu mwuka. Ayiwe. Nta kindi nibyo ngibyo. Ngewe. Icyo gihe rero bazabona ko byaje gifuye. Hari igihe impunja minje zivuka zitafuye se. Keresa we. Yarise. Kubyara umwana ukamwica kukungurwa n'urukundo. Nzagerageza nubwo binteye ubwoba bwose ariko uzabishora ndabizi kuko si ubwo umugabo wanjye ntazabimenya ubu si byo washoboye kugeza ubu ngubu ariko azabimenya se azagumya kwicara iruhande ubundi uzareba ikintu umubwire ukeneye maze ajye kukigushakira maze ubwo uzabona umwanya hanyuma se mwice hanyuma se hanyuma iki uzamwice yewe nyakasani we urumva bikomeye hehe ese nzabigenza nte koko biraruhije reka ibyo tubira nuko atari wowe ubikora reka ibyo tubyihurira ahubwo naho umugabo wawe we uzamwumva uruzi bwa kinyarwanda uruzi bwa kinyarwanda se nzabukura hehe koko ko ntazi kuroga ariko uko mubwira ko nabitekereje urashaka iki watekereje ute abakecuru ba ruganzi ni benshi cyane nzakurangira aho umuntu uzakubwira rwose uko wabigenza ko nuba kubigeraho biruhije kara birushya birushya iki none se mana neza kwe buriya bwa kizungu bwica umuntu ako kanya rero bahitaho gukeka amababa ubwo bwa kinyarwanda nabwo rero buraruhije kububona birushya birushya biroroshye reka nze mbikubwire sibyo ngaho ngo uteze amatwi uzajya kugera hafi yaho uzakwereka uyiyoberanye wambara ibyenda bibi bitameshe by'ibicabari hanyuma ugende umubwire iki kugenza mbega imvugo nsaba uburozi rero urusabe nyine yewe numara kuvuga iki kugenza umubitse amafaranga menshi yego ko ahasigaye nubwo uzuye agatebo azaba gupfunyikira mawe wambyaye we ariko narindiriye hanyuma rero nakurangiriza wigire hino wongere wambare neza tugende ngende mu wange uzakekwa nandi ikibazo kinini rero ni uko nzabigenza ngeze ahangaha ayiwe bizagenda bite ariko yewe najyaga nkeka kwagura inzu ngaho mbwira umva reka nze nkubwire uzaba yabuguhaye azaba yakubwiye n'uko uzaba utanga uzaba umuntu uko yabikubwiye ubusigaye uhishe ahehishe mbumuhe atangira rware rero andushye kahafi kukubisa byo ni ngombwa ugomba kubyitegura rwose ugomba kubyitegura kuko uzaba wasa uburozi butica ako kanya bizatangira buhoro buhoro byumvikana nicyo ntazamenya naho bwakomotse mbega umusaraba wo kumurwaza ntabwo ari umusaraba ukomeye utekereje urukundo dufitanye kandi n'umugambi tugomba kugeraho uwo si umusaraba ugomba kumurwaza kandi ushyizeho umwete ukamwereka ko umukunda kugira ngo we cyangwa n'abandi bantu bazaza aho ngaho hatazagira guteka amababa noneho cyangwa iwabo bazahita bakira ari uburozi se bakamurukisha ntabwo bazabikeka kandi nanone ntuzatume hagira undi muntu umurwaza uzaho ngaho uretse wowe azaba ari wowe uzamurwaza gusa icyo bizakorohereza kuyimwongeramo ubundi kugira ngo mu bintu muha bamurukishe kanasakazi uko murukije muho ubundi uko murukije muho ubundi yego nyine kubera ubwo uzongeramo rero umubiri ujyaho kananirwa umuntu agahita anogoka
mazapfe birangire umugabo wanje birangire rwose arenge umuroze ngese sindi umugabo asiga gukomeza akazi kawe nk'abandi bapfa akazi bagize ibyago uyumanganye ndire rero hamwe n'abandi ugomba ahubwo kuruka barusha wereke bose akababaro ko kagusagutse ubarushe ubarushe rwose biteye ubwoba ntabwo ubwo se ntuzajya unsura nibura kenshi ahubwo icyo nicyo nzirinda niba ari cyo nzirinda nicyo ngicyo rwose niba ari nabyo warutegereje ntuzabibona nzagusura nk'abandi ndetse sinzongera kuza njyenyine cyakora ngiye mu minsi mike ndumva ibyo bintu byose nshobora kuba nabyibagiwe niyo mpamvu nyine nagira ngo ugende ushyirire ku gapapuro iby'ingenzi muri byo nuko bizakurikirana n'inzira nzanyuramo ntazabyibagirwa bigapfa none bazarufata kamari oya da ntabwo bazabifata uzarwitaho ntawe muzarubona ko numva bintu ibwoba none bazarufata ntawe uzafata urwo rupapuro ye nzaruzirikana nzarubika kure hajya ngo n'agapapuro niko nshaka ibyo nabyo nzakandika mbigusobanurira byose maze ujye wiherera ubicengere neza mu mutwe ubicengeze mu mutwe ubyiyibutse rwose ariko azakagwa hirya ariko ntashaka kugaruka hano kandi ko ntashaka kuzongera guhagarana nawe mu nzira reka ntitwabura n'ahantu duhurira koko ntawe utureba uko akamereza tudatinze ariko kuko ibyo ntibikora ariko ibintu biracyanduruma ibyo nakubwiye haruguru aho ngaho nawe se ngiye ucecetse none wazakanda reka bakakabona ibyo byihoreye ntabwo ndi umupfu bigeze aho wazakanda reka kakabona oya ye mbere y'uko umugambi wuzura oya bajya bavuga ngo ntawahisha ikintu umugabo we mu nzu ye ariko rero ngenzi ko nta mugabo wabona icyo namuhishe mu nzu ye nicyo rwose noneho ntakazabona rwose niho umutima wanjye uzajya uhora ye ugomba kwahuza umutima wawe ariko uramenye n'ukwitonda birakomeye uzahuza umutima wawe rwose kamari ngaho genda urabeho reka ngende ijyane kandi uzabona nkakugejejeho ngaho ijyane nta kibazo rwose ariko bizirikane nagezeho imiti imihunga nyitera umugongo iriteye nubwo mbona ibintu bisa naho byahindutse byose komeza unyibe ubwana bwacu n'ababyeyi n'igihe ese baramutse banye yego bikwiye na kamugisha kwabyarimu hira dore harahirya mu nzira niko kakangwa ziriyeye agiye ku maduka kugura utuntu byagenze bite noneho byagenze nabi irebere nawe ndetse kandi wowe kuzaguza neza neza hanyuma se kandi utegereje iki nimero ya mbere si mwibara ko ntabwo uzi uko ugomba kwigenza kujya bijyanye n'amabwiriza ntibikize kandi nyine kujyana njyenyine byananiye atuma ahuriye umugore wa haruguru yewe ntatume yifasha hanyuma saa cyari hano woye anyarukiye hariya ngo kuzana amasaka y'igikoma byose biratunganye none ni ukwitonda ariko ni ukwitonda mbo ntigaruhije no kugira ubutwari si byo n'akantu gato katamba mu muhogo kaba karangije kumwica si byo mbo ndagiye rero ndihuse si byo batansanga hano bombi nangiza umugambi wa mbere hanyuma uhita utangira n'uwa kabiri si byo ngaho wirirwa batansanga hano si byo inzu yanjye nyirivuga inuntu yehe no kuyisubira mu kundi nkunze ahubwo imbaga nyamwinshi izadushengerera ku bwawe karame
akira rero kuraho rwose urumugabo mu mugore arakoze nawe n'umugore kabiri warayujuje neza rwose yaranduhije ariko shaho cyakora cyo birumvikana rwose bamurutsa nsubiza mu bundi burozi bamurutsa yijara muroga nahakoze akazi ariga nakibije cyari kirimo shaho ko byabihujera narakoze cyane arakoze rwose ahubwo ni nabyo naje kugushimira sangaye rwose kindi birangiye neza ntawe kese habe n'inyoni nini ashwe nta muntu wabimenye rwose sangaye kindi rwose nawe amabwiriza yose narayubahirije nibyo byiza rega n'ubundi mfasha ku muntu dufatikanye gutyo tukagirana inama amubwira ibintu akabikurikiza tukuzuzanya mbese senge wahera rero imana yabimfashijemo koko nkaba mbivuyemo amahoro igira amaboko koko zatawe imana yaramfashije tisi umvise aho imana ifasha umuntu gukora ibintu bibi nka biriya vuga ko ari shitani yadufashije kandi akumufurere karanze winyocyora yewe sinari nzanywe no gucyocyorana njye nanjye kuguha gahunda ahubwo y'ubuzima bwacu si byo tega amatwi ahubwo wumve bo ubu ugiye kwimukira i Kigali yewe cyane rwose guturayo wowe Kamariza si byo nkagukodesheje inzu si byo nkagushyira amafaranga 1500 kuri konti akaba uzajya urya tatawe muri icyo gihe uzaba ntahari nanjye umufurere ngiye kwiyogeza amezi atanu nashyira ngo usange i Kigali yego si byo kugira ngo batabimenye icyo gihe rero nzatangira kubaka inzu tuzajya tubamo tugashisha maze ngure n'imodoka ngure n'imodoka rwose nziza kubona keza maze turi i Kigali njyewe tukanabana maze tuzajya dushisha umugabo gusa mva umugabo nawe ureke tata ureke cya gikenya di nyakwigendera ngo tujye mu cyarura mu cyondo ngo njye mu nka disikara yewe oya icyo ngicyo n'ubundi cyatekerezaga nka yarokotabaho kokwe yari igikenya yatekerezaga nk'igikenya yego di ariko karangwa we oya nibyo ndagukunda kandi nzagukunda kugeza igihe tuzapfira rwose wanyeretse kuri intwari nanjye nzabigushimira urakoze disuwe tukahaba bagutuka icyakora nzakurikiza ibyanjye ngo utazeho kugara umutima wonyine ingabire yawe nifuza kuzaza kukurora ubu nkaba nyiraye kukababa urabyumva utewewe mugenzi ujubije ikimana ni disiwe noneho uraje wari warashinze wari waravuze ko uzajya uza disi kunsura buri cyumweru hava imirimo yabaye myinshi y'ubwubatsi noneho si ubigeze hehe warangije ngeze ku buce ndumva ngiye kurangiza rwose nuko di ariko ni rwase ranyine yo gutesha umuntu umutwe kubaka n'ibyoroshye n'ubundi makanya ngo ni amabuye yashize ubundi ngo ni amatafari ubundi ni sima niko bimera ubonye ibyo wari warikinze rero nari namenyereye kwinjira mu zubatsi reka wumve rero ariko amaherezo bizatungana izuzura vuba ndabizi ahubwo ubwo iyo yuzuye ahubwo ndabyumva amafaranga ntafite nta kibazo iyo ahari nta kibazo burya ntabwo wirangayeho da iby'imodoka imodoka nzayigura maze kuzuza iriya nzu nzahita ngura igitonore kandi nta bintu byo kujya kugura biriya bishakashaka biriya bipfuye amaso birumvikana ibyo ukora nibyo rwose n'ibyo unkorera byose ni byiza ndabishima rwose ariko disi kutagira icyo umuntu agura ngo ni uko afite ibyo arya nyine nabyo birarambirana nyine kurya gusa wicaye ariko disi ariko disi nanjye birambabaza murambitekereza ariko nkaruko nabigenza disi uzagerageza aho nari ngiye hose
bagenda banderega gusa rwose ubu ndira bitekereza rwose kwa Yesu kabona wo ntabwo ubyumva ikintu bibinaniza rwose karya ntago biravunana cyane yego amafaranga arahari ariko kubaho gusa ariko sha uzagerageza icyo kwa cyo ntako ntagize eh erwa kuri telefone mpamagara hirya no hino mbaza aho ibya bigeze ariko bagakomeza kunderega bakiyewe nta kigenda mbese kugumya kwicanye nayo mpamvu hari ibindi bigumya kundambira cyo kwa cyo birumvikana ko wakihunduza ariko tukibana ubu ngubu uracyakora iki waje tukibanira tukabana se tutarasezerana yego ha tukabana nyine hari icyo se oya kamari shaho wazaje tukabana yego yego navuye mu muryango wa Frere nk'uko abandi bose bahuvamo ariko ariko ndumva atari impamvu nawe usebya usebya se gute kuko se umva atari igisebo kuza uje bijute se oya kamari tekereza rero ko atandukanye se muracyahuriye tekereza iyo nkuru wakumva ngo wahoze ari umufurere rwoma ngo yarongo yadasezeranye mu kiliziya icyo oya naba ndi hanyuma y'umupagane rwose reka njye numvaga nta kibazo yewe oya tukazaba dusezerana oya ihangane ihangane nagiye ndabitekereza kandi ndimo kugira vuba imirimo y'inzu yanjye rwose ejo bundi zaba yuzuye urumva kandi unyumvise neza sinareka kuba umufurere ngo ndeke no kuba umukristo nibura mu maso ya rubanda bebe ndabyemeye ubwo bishyize ku mutima oya nta kibazo rwose tuzabikora uhagaze imbere y'inzu ndagutuma intumwa ntikubone uracyakoma gode twikundira uracyakoma gode twikundira mwinjire ese ni wowe di ni njyewe iteka ryose di iriya se ni modoka waguze ngiriye rwose reka ye ndanze kuyigendamo ntarayikwereka ariko diswe ni nziza we wari wabivuga ntabwo uhamye ikinyenga tata we ninyinjiramo sinzakunda kuyibona hari icyo se ntushaka rwose uzanayiri hari yewe ni nziza pe ngaho sharasa amakuru kese shaka ni meza ati nasanzwe cyane ariko watinze kuza kunsura ntabwo bimaze iminsi rwose ni akazi kenshi iminsi ibiri yose ariko noneho ndakarangije tu nzu sigeze yararangiye kera ku bwa kare ari umugabo uteye ubwoba nyine ariko sinari nakubwiye ko nzagura imodoka ari uko ndangije kuyubaka yewe narakoze rwose narakoze cyane niko se kamari hari wawe wanya kwigendera umugabo wawe hari ubwo baba baherutse kugusura wa mwana witwa Kayumba Karori wiga aherutse nyine kuza kunsura wa wundi wiga urunyombyi burya ndetse n'umwana mwiza yaraje twirwa tuganira akina n'abana ndabyumva barataha yagiye no muri kiriya cyumba ndetse mu bitabo nyine afatiramo bimwe arabijyana ibitabo bine byose ngo nagaruka mu kunsura azabinzanira burya azabizana urya rero burya disi urya burya disi ntitwamaranye igihe kinini ariko nashoboye kubona kamera ko hari umwana mwiza rwose nta kibazo cye rwose mba ni umwana mwiza kamariza karame ibyo reka tubyihorere noneho ntavaho nibagirwa icyanzinduye kandi koko uyu munsi nubwo nuko wari wambwiye ko uzakubwira ibyo kunonosora bya gahunda y'ubukwe bwacu nzana urupapuro n'ikaramu ndumva atari ngombwa kubera ntacyo bitwaye urebye ntabwo ari birebire nta kibazo noneho kamariza rero karame tugenda kumva maze iminsi ntekereza ku by'ubuzima bwacu nanjye disi nubwo ngise si ibyo ntekereza si ibyo mparamo nibyo nibyo mpora ntekereza nanjye si wowe wenyine nasa ubuzima bwacu dufitanye amabanga menshi sibyo ni menshi cyane koko harimo amabi n'ameza sibyo nabyo byo disi ibyabaye byinshi nabigizemo uruhare ndabyemera sibyo ni hafi ya byose urebye yego ariko uruhare runini rwari urwawe urabihakana wowe se ko wari wibereye iyo ngiyo umpa amabwiriza yuko uzabigenza uko byangomera kuza
ndabizi ndabizi ko byakuruhije yarandije cyane uko byagenze kose uko byagenze kose muri iyi minsi nabitekerejeho nsanga uri umuntu mubi ayiwe ngo iki nasanze uri umuntu mubi wadisikara ntabwo ndi mubi ibyo subwiwe no uri mubi rwose mbwiye by'ububi bwanjye se bihuriye he na gahunda y'ubukwe bwacu ese umvura sanga bihuye ngaho komeza ndabandeba aho bihurira nanjye kusumba bihuriye he umva se iyo umuntu ari mubi rero ayiwe nange mubi kara uyu munsi ahemukira umuntu ejo akaba ashobora guhemukira uriya wundi yego koko hapfa gusa kuboneka impamvu ikanga urwo bubi nukuri ntabwo numva ukuntu ushaka ikintu ushaka kugeraho kara wumvise ntabwo mbyumva ibyo ngibyo bihuriye he n'ubukwe bwacu de ungaya ahubwo nabwo ntabugezeho muri ibyo bibi wakoze nakubwiye ko nanjye nawe bimwe nabigize mu ruhare sibyo ndabyemera kandi mase mbizi icyo umbwiraho ntazi ni igiki ariko noneho hari iyi umeze ute kara ubwo niwe save niwe wenze icyo utazi ni uko kuba warabeshye umugabo wawe igihe cyose mwamaranye mwarambikanye impeta imbere ya padi atari wowe se kara atari wowe ukwemera kwica uriya mwana wawe umwana twari twarabyaranye abagabo muri bandi koko ukemera no kunshuka ngo nimve mu bufurere kugira ngo zinkurongore unyibambazaho ariko kutura gasinguro ninjye wakwibambaje hose uranutse sha urumva ko hatapfa gusa kuboneka ikindi kintu kimwe n'undi muntu w'umushukanyi kugira ngo nanjye unyice koko yewe nyagasano oya oya karango oya kara oya sinumva impamvu ibyongibyo ubisanga ubisesengura aho ngaho ntabyo mbyumva rwose ntabwo mbyumva n'ibisho ariko wasaze kara ubanza wasaze ni wowe wasaze umeze ute kara oya oya we vuga ibyerekeranye n'ubukwe gusa nicyo nshaka cyonyine humura nibyo ngezeho rero ntiwumva se ahubwo nibyo nashakaga kubera ibyo maze kukubwira byerekeye ubwo bubi bwawe ubukwe bwacu oyawe tura gatsindwa n'imana ibyo byihorera ntongere no kubivuga oya karangwa we ibyo niwe ubivuze koko niwe wagisimba niwe nawe ndakwica oya ntabwo mbyemeza igisumbuye ugomba kubikora ugomba kundongora byanze ugomba kundongora sinkurongoye kabiri gatatu ibyo wanshi utabyize ugomba kundongora sinkurongoye wica umwana wawe wica umugabo wawe nawe ndakwica noneho bivuze mama icyumba cyanjye nzaba ndikiriye icyumba cyanjye kiri ngo bisubiyemo sinkurongoye sinkurongoye kabiri gatatu ndakwica sinkurongoye ibyumweru byose nabyumvise ko ikintu cy'ubuyuzi mwese ibyumweru mu byose nabyumvise kandi we ninde kandi niko ngira iyo ndi procreate dore uyu mugenzi wanjye akora mu biro bishinzwe iperereza dore amakarita yacu turabyumva mubyeyi niko frere karamu ntabwo ndi frere njyewe nitwa karangwa savire niko mada uru rupapuro nta kintu waba uruziho reka turebe uyu nturukoreho ndaruzi wamwihe uru rupapuro ruzi madamu maze kubyemerewe ko ubwawe uruzi ariko njyewe nzi ntabwo urupapuro rwari mu gitabo watije muri umuntu w'umugabo wawe wahiritse rwarimo rwose narabonye rwari mu gitabo niko harya ngo nomero ya mbere yo kwica umwana wibyariye wowe madamu wowe mbazi nomero ya mbere yo kwica umwana wibyariye nta kintu waba ubiziho umwana wibyariye muratsinda cyakomeza nomero ya kabiri njyewe kwica umugabo wagushatse njyewe ubwira we nta kintu ubiziho we nta kintu ubiziho ntacyo mbiziho nta kintu ubiziho ntacyo rwose wowe frere karangwa twaragukurikiranye kuva uri frere kugeza kuri uyu munota nyamara nta kintu nakoze ubu uvuye muri banke usizemo miliyoni eshanu ntubabibwiye se noneho umaze icyumweru kimwe uguze imodoka yego narayiguze kandi hashize icyumweru kandi n'iyanjye wujuje inzu ibyo bintu byose warabikurikiranye ni ya yindi nujuje mu gatenga se wari umugambi wa gatatu ntukibahiriye ubu mwafashwe tugende vuba tugende vuba ariko rwose twagize tugende tugende hafi wirinde icyo cyaha umve nabagucya udahe
kurabye ukicanya kubyiruka gahemukire nshutu gahinduka igifu ugihugu wavutse gahinduka igifu ugihugu wavutse Thank you.